Yesu nawe ahaguruke. Ni amazina basizeho ngo yatugende twibukiranye neza. Uko kibuye yaraguye yanditseho izabera cyangwa bagira inka baraza kwegera hino. Reka rero tugiye gusaba bagira inka rero. Nawe uri umubyeyi mwiza, ntabwo bakwibagiwe burya banyirasenge kugira ngo bemere yuko umusore wanyu mumutanga mutabanje kuvuza impundu mu gikari ntabwo byakunda. Iyo ni impano nziza rero bakugeneye. Izo mpundu watanze, izo mpanuro watanze byose bizahore mu biganza byawe mubyeyi, kandi uzakomeze kubaba bugufi. Akira impano. Yego, reka dusabe Abineza ahaguruke agende ahure n'abana be, hanyuma abasuhuze, asuhuzanye n'umukwe we. Uhobere cyane witonze, nta kintu kiri gutuma wirukanka. Wumve ko umwana wawe ugiye kumutanga kuri uwo musore, kandi wihangane unabyibagiwe kuko ntabwo arasubira iwayo mu gikari, aragenda agiye. Umusore wanjye naragukunze, ni ukuri nguhaye. Nguhaye umukobwa wanjye agenda akubere umwari mu gikari, kandi azagutoze ibyiza nk'uko nanjye nabimutoje. Ubiganire. Ufite rero impano ya Habineza naze bindi ndaza kubisubiraho mu kanya kuko barabimbwiye, ariko muraba mwihanganye. Nibyo rero warakoze kumbyarira umukobwa. Nibyo burya Imana ihabwa sebukwe ntabwo ari impano bakwiye kuzana uko biboneye gusa. Ubwo rero nacyo uko ubitondekanya nta kibazo gihari, ujye ubanza witegure witonde urebe impano ya sobukwe ibikaze, kandi aba ari nziza cyane. Yego, bateho mwese. Ari neza rero burya kubyara ni byiza, kandi wabyaye neza ntaramutswa n'abakwe, ahubwo wabyaye nabi niba uramutswa n'abakwe. Ndizera ko rero umukobwa wawe ari mwiza atazatuma uramukanya n'abakwe byanga bikunze. Ibyo murakomeza. Uyu musaza ati wavunitse ubyara, ubwo rero wabyaye ntabwo naguha ikamba ryiza ntabanje kwitegereza neza. Ni ukuri komeza, yanze kudakora rwose mu ruhanga rwa sebukwe. Nari mbitegereje buriya nubwo nanze kubivuga. Ibyo ni neza, washatse neza rwose. Musaza kuriya ni byiza. Mushyiramo no musaza ntibamukwije, se mwamunyongereye amashyira uzabonanye rwose. Bira bintu ni byiza. Yes.
musaza rero ati rwose ntukagende. Eh biracyaza biracyaza aho bitonze muze. Bageze ngo ibintu bakugeneye urangizara. Ari byinshi cyane. Ha musaza yaramaze kugera mu za bukuru. None ati akira akagakoni mubyeyi uzajya kwicumba uzatembe cyangwa gutembagare. Ahubwo uzakagira inkingi mu busaza bwa bukuru kugira ngo nibura kajye kakubera kicungo mu ntege zawe z'ubusaza aho zigeze. Ukuri ni byiza abana baraguteguriye kandi nawe wavunitse ubyara. Kadusabe rero umubyeyi utubyarira umugeni ahaguruke nawe kugira ngo iyo shakoshi nibayikwakire. Hari ababyeyi baje bakugaragiye bakwakire, ntabwo wakwakira impano ucigatiye izindi. Kugaranya n'umukwe wawe ntabwo iwacu kizira, ahubwo turabibana kandi ni byiza. Ntabwo wakwakira umukwe utabanje kumuhobera. Ejo n'ejo bundi uzabone uko umuha umudamu wamuteguriye wamubyariye kandi ni byiza. Reka rero mfite kado y'umukecuru. Umukecuru rero kuva yabaho nibwo bagiye kumuha impano yaturutse kure mu mahanga. Mubyeyi warakoze kumbyarira umugore. Iyi mpano nguhaye ni impano ikugaragariza yuko nakubashye. Ubaha nk'amabukwe, ubaha nk'uwambyariye umugeni. Reka nkubwire yuko nzakomeza kubatetesha nk'ababyeyi ntazigera mbibagirwa. Namumereye amashyini impundu myinshi cyane. Ati ntabwo wamikamba rero ry'ababyeyi ngo nanjye mbire mwaho. Akira impano mbahaye, nimuza kwiherera mugeze mu nzu ikambere muze gufungura musome. Hari ubutumwa nabandikiye muri iyi baruwa kandi burabanezeza. Yego dukomeze tugere kuri pare. Arahari pare w'umukobwa atambuke. Ruva mwabo rero nawe watanze impano nyinshi cyane. Ntabwo abana bawe waba warabyaye numara kubyara ngo ufatanye na Habineza kurera nibirangiza ugenda utagira impano. Warakoze rero. Impanuro watanze ntabwo zavira mwaho. Ni umubyeyi mwiza kandi barakwishimiye. Ni ukuri uzakomeze utubere umubyeyi mwiza. N'ubundi tuzashaka kugira ngo tube hafi yawe kandi natwe turagukeneye mu kubaka urugo rwacu. Uzakomeze yego umubyeyi. Niko Juliye reba rwose umwawe yagendaga yicwa n'izuba n'imvura rwose. Sheri wawe ntugende rwose udakoze mu ruhanga rwe. Ibyo ku bintu ari byiza cyane. Umwabo rero ati nanjye rwose reka mbanze nshake impano ibakwiriye ibahe. Yego mufate kuri iyo ngofero mukajya numva rwose mushaka kuyifataho. Iryo kamba ryiza ry'uwo musaza murifateho rwose. Abasaza bagomba kugenda bitonze kandi muzeshonje rwose. Nta kibazo gihari. Iyo umuntu ari iwe akora iby'umutimanama umusaba. Ati nabageneye impano nziza kandi izabanezeza umuryango wanyu. Uzagende niwugera mu gikari uzicare kuri kara wamukeka murambure musome impano nziza nabageneye. Marene nawe arahaguruka amuhe impano bamugeneye. Ntabwo yakwambika umugabo we ngo nawe bananirwe kumuha impano amukwiriye. Ajyamo hagati y'abageni uramukanye.
gukomeza kumpa kandi nanjye nakeneye nyinshi zituruka iwawe niyo mpamvu nakugeneye impano kugira ngo nibura impano ikubere kuko uwo mubyeyi wabyaye kandi ukabuzikurera ukaba waratanze ubutumwa bwiza kandi ndaza kugukura nitonze nimara kugera iwanjye upfukamye kumukeka ndaza kumenya koko watanze impanuro nziza zibereye umukobwa ugomba gushaka hari abandi rero basigaranye impano ndaza ndebe izina hanyuma ndisome Odeta naze yego Odeta ari he yego ngira hafi abana ziracyakomeza rero kuri madamu Ruvamwabo bose mubyeyi nugera mu gikari uze gupfukama muri ako kaka kagakeka igihe uri gusenga rwose bizajya biguha amahoro bakwakira abandi babyeyi Odeta rero Odeta naze nanduka nawe baguhe impano bakugeneye turi umubyeyi mwiza wamfashije kurera nanjye aho ngiye gucumbukurira ni ukuri nzagushimira by'iteka warakoze cyane mu mpanuro nziza watanze ni ukuri wareze neza Silveri rero rwose urujya usezera kuri abo bakambwe b'abakecuru ubabwira yuko batanze impano nziza n'impanuro zibereye umuryango impano nziza rero Odeta barayitugeneye na Debora na bakurushe bamuhe impano na Debora rero ubwa yaje iyo umuntu ari umukecuru agomba kugenda gakeya isande rwose nta kibazo nibura impano wagenera umutazana ntabwo ari impano bapfa kubika uko wiboneye ugomba kuyibika kure kugira ngo batagira inyoni yiguruka Thank you.